Isengesho ry'umunsi. Mana tebuka unkize, Uwiteka tebuka untabare. Abashaka ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni bagire igisuzuguriro. Abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma bagire igisuzuguriro. Abambwira bati aha aha, basubizwe inyuma kubw'isoni zabo. Abagushaka bose bakwishimire bakunezererwe. Abakunda agakiza kawe bajye bavuga bati Imana ihimbazwe. Ariko jyeweho ndi umunyamubabaro n'umukene. Mana tebuka uze aho ndi, ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Uwiteka ntutinde. Uwiteka ni wowe mungiyeho, sinkorwe n'isoni kubwo gukiranuka kwawe. Unkize untabare, utegere ugutwi unkize, umbere urutare rw'ubuturo, aho nzabasha kujya mungira wategese unkize, kuko ari wowe gitare cyanjye n'igihome cyanjye. Mana yanjye, nyarura mu maboko y'umunyabyaha, nyarura mu maboko y'umunyarugomo ukiranirwa, kuko ari wowe byiringiro byanjye. Mwami Uwiteka, ni wowe nizera uhereye mu buto bwanjye, ni wowe njya nishingikirizaho uhereye mu ivuka ryanjye. Ni wowe wankuye mu nda ya mama, nzajya ngushima iminsi yose. Uwiteka, ngwino aho ndi. Mana ntumbe kure, Mana yanjye tebuka untabare. Abanzi b'ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni barimbuke. Abashaka kungirira nabi bambike ibitutsi n'igisuzuguriro. Ariko njyeweho nzajya niringira iteka, nziyongeranya iteka kugushima. Akanwa kanjye kazabara inkuru yo gukiranuka kwawe n'agakiza kawe umunsi wije, kuko ntazi umubare wabyo. Nzajya aho uri mvuga imirimo ikomeye Umwami Uwiteka yakoze, nzavuga gukiranuka kwawe wenyine. Mana ni wowe wanyigishije uhereye mu buto bwanjye. Mana ntundeke kugeza igihe mera imvi z'ubusaza. Uwiteka.